Yesu ashimwe, shalom, ndagusuhuje igihugu cyose uherereyemo, wowe unkurikiye, wowe uje ngo tubane muri aya masengesho, ndagusuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu rero dusenge, njyewe uri kumva kuri mikoro ndi Mama Ebenezer, turatangiye. Amen, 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 amen. Tamba. Mana we, mana we, mana we. Hallelujah. Shimwa man. Hallelujah. Amen, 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 amen. Urimana nyamana, urimana nyamana, haye urimana nyamana, ikomeye urimana nyamana, urimana nyamana, urimana nyamana, hayo urimana nyamana, urimana nyamana we. Urimana nyamana. Hallelujah, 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 hallelujah. Shimwa mana we, shimwa mana we, uduhaye gusoza ukwezi, shimwa mana we, uduhaye kubyuka amahoro, shimwa mana we, uduhaye ubuzima, shimwa mana we, yo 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 yo. Hallelujah. Urimana nyamana, urimana nyamana, urimana nyamana, itabesha, urimana nyamana, hacyo warabikoze, warabikoze. Haleluya, urimana nyamana. Amen, haleluya, amen, haleluya, amen. Nta kiza nko kuzinduka ukabyinira Imana, ugataramira Imana, ugashyira Yesu hejuru, ugashyira Imana yacu hejuru. Haleluya. Ijambo ry'uyu munsi riri muri Luka igice cya 2 umurongo wa 25 kugeza kwa 26. Reka dusome twumve icyo Umwuka abwira amatorero. Yerusalemu hariho umuntu witwaga Simiyoni, we yari umukiranutsi witonda kandi yategerezaga ihumure ry'Abisiraheli. Umwuka wera yari muri we, yari yarahanuriwe n'Umwuka wera ko atazapfa atarabona Kristo w'Umwami Imana. Amen. Uyu yari Simiyoni, yabaga i Yerusalemu. Yerusalemu hariho umuntu witwaga Simiyoni. Uyu Simiyoni yategerezaga ihumure ry'Abisiraheli. Ihumure ni Kristo. Uko ikomeje gusoma muri iki gice uhereye ku murongo wa 27 kumanuka, niho yabonye Kristo. Byari ihumure rero, ihumure kuko hari hariho kuyaba kwishi, ibyaha byarashyize abantu kure y'Imana, ariko ku bwa Kristo twigijwe hafi n'amaraso ye. Umwami ashimwe kubw'umukiza wacu Yesu Kristo. Ihumure Yesu Kristo twakiriye mu buzima bwacu, aduhumurize kandi imitima yacu igira ihumure. Turi mu cyumweru cy'ihumure.
i Yerusalemu hariho umuntu witwaga Simiyoni. Simiyoni yanejeje, yategerezaga ihumure ry'Abisiraheli. Ruvuga ngo kubona Yesu avutse, nubwo yari ataradupfira, ryari ihumure ko hari ikigiye gukoreka. Haleluya. Kubona umwana Yesu akamuterura, yategerezaga ihumure ry'Abisiraheli. Ngo umwuka wera yari muri we, ngo yari yarahanuriwe, umwuka wera yari yaramubwiye ngo wowe Simiyoni ntabwo uzapfa utabonye umwami Imana. Hari benshi bapfuye, ariko wowe ntuzapfa utamubonye. Nubwo azabambwa ku musaraba udahari, nubwo amaraso ye azatangira koza ibyaha no gucungura abantu bakamwizera udahari, ariko uzajyana iryo humure. Ati ndamusize. Haleluya. Azaba afite ihumure. Ukeneye ihumure. Hari ahantu nawe ukeneye ihumure. Simiyoni yajyanye ihumure, abonye Yesu, ateruye kuri Yesu, ngo bamuzana mu rusengero. Bikomeje kuri 27, reka amasomo ariko se wanagendereye. Aravuze ngo Simiyoni uyu nguyu kuri 27 mu gice cya 2, Luka 22 igice cya 2 uhereye ku murongo 24, baravuga ngo ajyanwa n'umwuka mu rusengero, maze ababyeyi bajyanye umwana Yesu ngo bamugenze nk'uko umuhango w'amategeko wari uri. Simiyoni aramuterura, ashima Imana ati mwami, noneho urasezerera umugaragu wawe amahoro, nk'uko wabivuze, kuko amaso yanjye abonye agakiza kawe, ako witeguye mu maso y'abantu bose, kuba umucyo uvira amahanga no kuba ubwiza bw'ubwoko bwawe bw'Abisiraheli. Amen. Yaramubonye, abona ihumure. Kuba Yesu yaraje byari ihumure. Elizabeth yaramubonye ubwo Mariya yajyaga kumusuhuza, yari akiri mu nda, abona ihumure. Nubwo yari atarajya ku musaraba, ariko yaravuze ati timbonye ihumure, ati biriho, Imana ibirimo, humura, Imana ibirimo. Akiri ihumure. Ushaka uri ingumba ariko ukaba utwite, nubwo utarabona umwana mu biganza, ni ukuri ryo ni ihumure. Ushobora kuba utarajya ku kazi ngo ugatangira ariko warasinye kontra, ni ukuri ryo ni ihumure gusinya iyo kontra. Ndagira ngo wakire ihumure. Hari ihumure Imana yazanye, nubwo ibisubizo tutarabigeraho, ariko reka twakire ihumure ry'uko Imana ibirimo. Imana iri mu madosiye, Imana iri kubireba, Imana yatangiye kugira icyo ibikoraho. Akira ihumure. Wumva ubabaye, akira ihumure ku cyo kikubabaje. Akira ihumure kuko Simiyoni yabonye ihumure. Ntago Simiyoni akiriho, ni wowe uvuganye n'Imana muri iri jambo. Akira ihumure. Ushaka kuba utarajya ahantu ushaka kujya, ariko ufite itiki izakujyana, ukavuga ati ni ukuri. Wicaye muri bisi utaragerayo, ibyo ni ihumure y'uko rwa rugendo ruriho pe. Haleluya. Reka Uwiteka guhumuriza uyu munsi. Iki gitondo Uwiteka guhumuriza, gukorera ikintu cy'igitangaza kigaragarira amaso yawe, kijyanye n'amasezerano yawe yuko abirimo, nubwo igihe cyabyo kitaragera, ariko wakira ihumure. Imana ishimwe. Reka dusenge. Turagushima Mana, uduhaye ubuntu bw'umunsi, urakoze kutuzanira ihumure. Hari inzira turi kunyuramo zitandukanye, ariko watuzaniye ihumure. Ikigaragaza ko bya bintu birimo, ikigaragaza ko bya bintu ari wowe wabivuze, ikigaragaza ko bya bintu uri kubikoraho, turacyakiriye. Haleluya. Turabyakiriye kubw'amasezerano, turabyakiriye kubw'ubuzima bwacu, turabyakiriye mu byo twari dutegereje, turabyakiriye mu kuva mu bibazo by'inzitane twari turi gucamo, turabyakiriye. Twakiriye impinduka. Ihumure iyo rije haboneka impinduka. Ihumure iyo rije uko Simiyoni yahise avuga ngo usezerere umugaragu wawe, ko icyari kimutindije gutaha nuko yari atarabona iryo humure, ariko yararijyanye. Ndagushimiye Imana ko ntawe uzagenda mu ideni, kutazatujya mu ideni, Ndagushimiye kubw'uyu munsi. Ubuntu turabwakiriye ku mazina yacu, turabwakiriye mu ngo zacu, turabwakiriye mu bana bacu, turabwakiriye Mwami aho dusengera, turabyakiriye Yesu muri uyu munsi. Tubifatanije n'amasaha y'uyu munsi, kubw'icyubahiro cyawe, kubw'imbabazi zawe, mu izina rya Yesu.
tugushimiye uyu munsi uduhaye, tuwatuyeho umugisha w'ihumure, tugende duhumurizwa nawe, tugende tubona ihumure ritandukanye muri domene z'ubuzima bwacu butandukanye, ugende ukora, haleluya, bimenyekane Kristo we twamenye niwe humure ry'imitima yacu, ko tutagipfuye, ko bishoboka, niwe humure mwami, ko byemera, niwe humure, ko ugufite afite byose, niwe humure, mu kukugira twababariwe, niwe humure, ko amazina yacu yanditse mu gitabo cy'ubugingo. Gusa Simiyoni yakubonye, twe turagufite, uri muri twe, ubana natwe, twakirira ihumure, urisohoresha umwete wawe. Mwuka wera ntuceceke, ahubwo urushaho gukora ndetse ukora ibiruta cyane ibyo twasabye. Urakoze Yesu, uyu munsi mwatuyeho umugisha, mufatanije n'umugisha ujyana no n'ihumure, imitima yacu ndayibwiye ngo ihumura. Bwira umutima wawe ngo humura, mutima wanjye humura kuko Kristo yaraje, mutima wanjye humura kuko Kristo ari kumwe natwe, mutima wanjye humura kuko Kristo arimye, haraganje, yaramfiriye, ubwo kumfira ntacyo nzaba, ntacyo tuzaba turashinganye, ntacyo tuzaba biracyashoboka, ntacyo tuzaba ari kumwe natwe, ntacyo tuzaba ni karuhura, ntacyo tuzaba n'umwami ukomeye, ntacyo tuzaba biracyashoboka, ntacyo tuzaba turaharenga, ko turi kumwe n'umwami ukomeye ari we Yesu Kristo, ntama w'Imana nzima. Emmanuel ari kumwe natwe, yaraje, iri humure ni ryiza kandi ni ryinshi. Haleluya, haleluya. Urakoze Yesu, turagushimiye, icyubahiro n'ikuzo bibi byawe, gusingizwa no kubahwa bibi byawe, kuramywa bibi byawe, none n'iteka ryose. Amen, amen. Shalom, shalom. Wakira ihumure, nubwo itariki yo kubisohoza Imana ngo ibikore bitaragera, ariko ubona ihumure uyu munsi, rihumuriza umutima wawe, ubone ikikwemeza, ikibemeza ko Imana ibirimo byo kugutabara. Shalom.